Reka mbasuhuze mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana kuri babandi bayifuriza abandi. Bavandimwe Banyarwanda, Banyarwandakazi, turi ku rugamba. Mubyanga mubyemera, turi ku rugamba. Ahubwo ni ukwibaza ngo ese urugamba uriho ni urwo kubohora iki? Mu gihe njyewe nawe tutari twabasha kwibohora. Cyangwa ni urwo gushaka kugira ngo natwe tubone uburyo dushobora kujya kuboha abandi. Ndavuga abandi turi ku rugamba. Muzambwire urugamba turiho ni rwoko ki. Niba uyu munsi, reka ntange ingero, nzifatiye kuri FPR. FPR yubakiye ku gutera abantu ubwoba no kubabuza kuvuga. Ibi barimo. FPR yubakiye abantu ku gutera ubwoba abantu no kubabuza kuvuga no kubacecekesha. Yemwe no kubafunga rugeretse n'ibindi byinshi. None reka mbaze, ndagenda nsesengura buri kamwe, muzamfashe kumbwira urugamba turiho, niba twese turubona kimwe. FPR, kubera ko ifite ubutegetsi, iragaragara cyane. Ariko muri opozisiyo, harimo abatagaragara neza, ishusho yabo isa n'iya FPR. Ntibifuza kumva no kuganira nawe, igihe icyo ari cyo cyose wavuga ibitekerezo bitandukanye n'ibyabo. Bafite ubuntu ngo bafite ubushobozi bagufunga, bafite igihugu wabahunga. Kandi ngo barifuza impinduka. Icya kabiri. FPR yubakiye ku binyoma n'uburiganya. N'abandi muri twe turumva ko kubakira ku binyoma n'uburiganya ari byo byatuma FPR ivaho, kandi turashaka impinduka. Cya gatatu, FPR yubakiye kuko ibona abantu bayikomera mu mashyi, ikumva ko bayikunze, nyamara yabahemukiye cyangwa se hari ibyo iri mu gukora cyangwa ivuga batiyumvamo badashaka. No muri opozisiyo nuko. Kubera ko twabonye abadukomera mu mashyi, kubera ko twumva ko ibyo twavuze by'ibinyoma hari ababishyigikiye, bihita twumva yuko rwose ngo tugomba gusimbura FPR. FPR irimo irarwanira kuba Perezida Kagame ngo aguma ku butegetsi ngo niwe kamara. Nanjye nawe twumva ko ari twe ba kamara. Nanjye nawe twumva ari twe ba kamara. Nka kwa kundi Kagame nyine yigize kuriya, natwe twumva ariko twiyigize. Rimwe na rimwe tukumva ko abatatuyobotse burya baba bahemutse, baba baciye inka amabere. Kandi turashaka gusimbura FPR ku butegetsi. FPR iriya mureba. Ntabwo ikunda abanyakuri. Natwe iyo umuntu azanye ukuri gutandukanye n'ibyo twebwe twiyumvamo n'ibyo dushaka, duhita twumva yuko kutakavuzwe nk'ukuri. Aya magambo yose impamvu nyavuze, uzayumva azumve ko amureba, uwumva amureba azakosora, utumva atamureba kandi azaguma yumve ko uko atwara ariko kuzima, cyangwa se uko yiyobora ariko kuzima. Ariko yaba njye uri mu kuvuga ibi, yaba ari wowe, hari ibyo buriya twagakwiye kuba twigira kuri FPR kugira ngo tubigorore, kuko yarabigoretse. Ariko twigiye kuri FPR natwe dushaka gukora nkayo cyangwa twifuza gukora nkayo, nta n'icyo dushobora guhindura ngo cyemere. Buriya buri muntu uwo ari wese niwe ugomba kubanza kwemera ko agomba guhinduka, we ku giti cye. Noneho ukabona kujya guhindura ibindi byananiye abandi kugira ngo babihindure. Ariko igihe mu mutima wanjye cyangwa se mu mutima wawe hakirimo yuko ubona ko ibyo FPR ikora nawe ukora nkabyo udashaka kubireka, cyangwa njyewe ntashaka kubireka, tuzamenye yuko ntawe dutandukaniye na FPR. Kandi nimba mureka mbabwire, muzajye gukoresha ubushakashatsi, muzasanga 99% hari ku ijana by'abantu bavuga ko bari muri opozisiyo nuko duteye, nuko twitereye twese hari, wagira ngo niko tumeze.
Zagende murebe iyo umuntu avuze ibyo utiyumvamo, ni muntu ashaka no kubiganiraho, ahubwo uhita umucecekesha, uhita umufunga umunwa, umwirukana ku mbuga, ukoresha amagambo y'akaminura muhini ngo urebe ko yakubisa. Urebe ko yaguhunga ku rubuga, urebe ko yaguhunga aho mwari muri kumwe, nk'ibindi nk'ibyo ngibyo. Iterabwoba ngibyo ibya FPR, natwe ni uko twitereye. Nizere ko nta zina ry'umuntu mvuze. Ahubwo ndagira ngo twebwe dushake impinduka tubanze twikubitemo itoroshi turebe. Uremera ko haminsi navuga ibyo numva? Niyo byaba bikubangamiye ahubwo wowe ukabivuga mu bundi buryo ukerekana uburyo byagakwiye kuba bivugwa njye ndabyemera se ariko wagakwiye kuba bivuga benda tukabijyaho impaka ariko impaka zubaka zitari impaka zifatana mu mihogo kuki ushaka kunjijikisha kuki nshaka kugucikisha kuki kandi turi mu kurega FPR icyo kintu kuki FPR yafunze umunwa abanyarwanda bo yiciye ntiyoshaka ko bavuga abo yambuye amasambu ntishaka ko bavuga abitegeka guhinga ibyo byose aba yambuye ubukungu igihingwa ngengabukungu ikawa ntishaka ko bavuga n'ibindi abisoresha imisoro y'inda ntishaka ko bavuga none natwe hanze ni uko twimereye iyo umuntu yavuze icyo utumva uhita ugishakira izina ugahita ushaka naho umukarasa yewe iyo utavuze ngo akorera FPR uvuga ko ari amatiku yazanye iyo utavuze ko ari amatiku yazanye uvuga ko ari amacakubiri ariko turarwaye twagakwiye kuba twumvana njye nawe niba dushaka ko FPR iva ku butegetsi ibitekerezo byawe ukabizana kandi ukemera ko n'inkuba zuri bunsubize ahubwo ari wowe ntunga urutoki mba natunze urutoki wowe ariko ntabwo mba natunze urutoki ibitekerezo byawe ariko natunze urutoki ibitekerezo byawe cyangwa se ugatunga urutoki ibitekerezo byanjye nkirinda kuguhimbira ukirinda kumpimbira nkavuga ibyo wavuze ukavuga ibyo navuze tukaba ari byo tuganiraho tukabigorora hari igihe wasanga ibyanjye bicuramye ibyawe ari byo bizima ariko rimwe na rimwe iyo mbuze ubusobanuro mpita nkwita izina mpita nkushakira uburyo tutazongera kuvugana tutazongera kuganira kandi ngo turashaka gusimbura FPR ku butegetsi aya magambo rero ndayavuze bitewe n'ibyo nabonye byanditswe ku nkuru nakoze n'abantu bamwe bagiye bambwira amagambo kandi babona muri opozisiyo ngo ngenda kwiza amacakubiri cyangwa se ndimo naganira amacakubiri cye sinyazi benda ashobora banze kuyanyereka ariko bandika uko gusa ngo ni amacakubiri njye sinzi ayo macakubiri ayo ariyo ariko noneho niwumva ko ndi umuntu uzumva ko mfite uburenganzira bwanjye bwo kuvuga kandi nawe ibyawe wavuga sinabigucecekeje naramutse numvishije yuko hari icyo wavuze kidakwiye nakigusaba tukakiganiraho aho kugira ngo mufate ibyo wavuze byose mbihindure amacakubiri oya ushobora kuvuga ijambo rikaza ari amacakubiri ukarimbaza utiri ijambo kuki warivuze kandi numva ritandukanye abanyarwanda n'ibindi nk'ibyo ngibyo noneho kuberekera ku rundi ruhande rwa FPR n'abayikorera bo ariko harimo nabo muri opozisiyo batekereza gutyo bafite iyo myumvire kubera gutinya ukuri erega nidutinya ukuri ntacyo bizatugeza ntaho tuzagana nshuti zanjye hari ikiganiro nigeze gutanga cyari kirimo kuvuga kuri Shehe Musa n'icyongereza yari yavugiye kuri ku kibuga cy'indege Kanombe nasomye komanteri zari ziriho ndazisoma ndangije zituma ntekereza kenshi nabwiye ko turi mu ishuri turimo turiga kandi tugomba kugira ibyo duhindura barafinda ejo niwe waganiriye na mushiki wa Bamporiki ngira ngo bari bamuteze komedi basanga atari umukomedi ahubwo bituma barafinda yigaragaza gakeya uko ari burya nabonye ko ari gakeya yashunnyeho buriya bamuhaye umwanya batijya muri wa mwanya ngo ino wiyamamaze nibo mwabona barafinda uwo ari we ariko barabitinya kuko bazi ko barafinda atakina komedi ahubwo noneho yavuga ijambo rya kigabo kwa kundi ashaka ko abivuga biriya byose bikoreshwa no kugira ngo abanyarwanda bamurebe bamumenye bumve ko barafinda afite itandukaniro n'abandi bantu ariko nibangahe bamutuka nibangahe bamu rero reka mbereke hari ibintu bitatu yavuze bikomeye sinzi aho yabikoreye ubushakashatsi ariko n'abandi bazajya kubikora avuga ko mu bwonko bw'abantu harimo ibyiciro bitatu kandi nanjye yaje kubivuga nsubije ubwenge inyuma ndibaza ariko ndavuga ibintu ziko bishobora kuba ari ukuri benda hari abantu bazatuvumbura abone benda ari bine cyangwa bitanu cyangwa icumi cyangwa se koko ariko ikibazo kikaba wa wundi ushima ubwenge bwe aho niho harimo ikibazo utabuza ashima ubwe ariko ubwo we yabashije kubukoresha bushimwa n'abandi bikagaragara ko bya bice bitatu bo bashobora kugiraho bagushyira wowe ntushobora kwishyira muri bya bice bitatu ahubwo baba bandi bagukurikira niba bashobora kuvuga bati uyu muntu tumushyize muri iki gice kuko turabona ubwonko bwe koko mujye kumva bya biganiro bya barafinda arimo kubivuga murasanga bya bice bitatu nawe ubwawe hari uwuzi ukavuga uti ari kuriya muntu burya bamubajije amashuri yize asubizanya ubuhanga buhanitse anyibutsa umugabo bitaga Yusufu Bigabiro Inkotanyi zaramwishe Imana imwakiraho yibereye
ubwo abashehe bajyaga baza batangira kuvuga ngo amadiploma, akababwira ati ariko buriya muzi ko mwakurira indege mugiye kwiga ubuyisilamu muri Arabia Saudite, muri Libya, mu Misiri, muri Omani n'ahandi nkaho, njyewe wasigaye hano, Imana ikuriza bwa buyisilamu indege yagutwaye, nkaza kubwigira hano ukazagaruka nkwigisha ubusilamu kandi waragiye ugiye kubwiga. Nuvuga ngo wundi wagiye agiye kubwiga azana diplome, ariko wewe wabwigishijwe n'umuhanga urusha abandi kwigisha, ugasigara umwigisha bwa buyisilamu yagiye kwiga. Ngero buriya barafinda yatumye ntekereza byinshi, yatuma nibaza byinshi. Noneho ubwo kuri ibyo bintu bitatu rero, buri uwo ari we wese afite igice arimo. Ku bw'ibyo rero, nkimara gusoma izo komantere, byatumye nibaza koko amadini ni inzira n'amatorero ni inzira abayihagazemo bemera kwibajyana ku Mana, ni inzira se bashobora kwemera gupfira kubera yuko ni inzira y'ukuri, ku buryo ukuri ntawe utagupfira, ni inzira bashobora kwemera kugwamo, kuko iyo batwigisha cyane baba batubwira yuko ngo abayikoze bakubiswe, bakuwe amenyo, bapfiriye n'ibindi nk'ibyo, niko bahita batwereka. Niba utamera kumera nk'uwakwigishije, ubwo iyo nzira uhagazemo ni ukuri. Njye njya kubivuga, ntawe nabwiye ngo abe umusilamu cyangwa abe umukirisitu, cyangwa se abasilamu n'abakirisitu ntibashobora kuganira cyangwa se kubana. Reka da, si ibyo navuze, munyumve neza. Ariko komantere nabonye zatumye mbitekerezaho. Noneho mbonye n'abanyandikiye bo muri opozisiyo ngo ibyo maze iminsi mvuga ni amatiku ngo ni uguteranya abantu, bose byatumye mbatekerezaho. Ni impamo. Noneho rero, niba umuntu atakwemera gupfira ukwemera kwe, ubwo ubundi kwemera biba bimaze iki? Ese babandi batubwira ko babipfiriye bari mu ijuru koko cyangwa si byo? Ese niba n'ababivuga batabifite ku mutima, kubyigisha bimaze iki? Igituma mvuze aya magambo ni muri bunyihanganire kuri iki kiganiro, rwose muzambabarire, munyomoze, muvuge muti ya minsi ibyo urimo kuvuga si byo, byabaho nahereye naho ngeze n'ibyo ngiye gukurikizaho. Nabwiye Sheikh Musa ntibanze ukemure ikibazo wateje mu gacurabwenge, aho wajya umuntu wawe yagiye gusengera mu rusengero rw'abapantekote ADPR ngira ngo, niba ntarimo nibeshye kandi bitashoboka. Iki tuba nabivugaga ni uko nabazaga inyurabwenge yanjye kandi nkanabaza n'igitabo kiyoboye Sheikh Musa Qur'an, nkasanga ibyo bintu bitakwemera. Ariko hari benshi bahise bantuka banyereka yuko ibyo ndimo atari byo. Ntabwo bivuze ko kwangana k'umukino, munyumve neza, ntibivuze ko kwangana ko ndi mu kuhama, nabonye banyise ngo umuterabwoba, ibintu nk'ibyo, ibintu utasobanura ibyo ari byo. Ariko ntabwo kuba umuyisilamu bimbuza gutekereza. Sinzi impamvu we kuba umukirisitu biguha kudatekereza, ahubwo ugatekererezwa ko kwitaha minsi umuterabwoba cyangwa se uzana amatiku n'ibindi nk'ibyo ari byo bizatuma utunganya ubwonko bwawe cyangwa se bikureba, ahubwo kumva minsi ukibaza indi mpamvu avuga ibi ngibi, nibyo byagatumye mubiganiraho bikaba byatuma mwubaka ikintu kizima, kuko nawe ufite ukutekereza gutandukanye no kwa minsi. Ahubwo reka mbabwire abashehe n'aba bapadiri n'aba pasiteri batubwire dusubire kwa Ryangombe, niba ibyo bazanye binaniranye mumurikire neza, ibyo bazanye bemera niba binaniranye bazatwibwire dusubire kwa Ryangombe, kuko wese ndamubona hariya. Ariko mpamya yuko kuko nawe yemewe na bakemera kuza kubandwa no guterekera, nemera ko hari igihe kizagira nawe bakajya mu kibuguzo cye hahandi hamwe abuguriza, cyangwa se bakamuhamagara akaza kuragurira mu musigiti cyangwa mu rusengero, cyangwa se bakemerera abakirisitu bakaza kuvugiriza ibinyuguri na gitari mu musigiti, nk'uko hari uriya yagiye gusomera Korani mu musigiti muntuza muri ADPE, ko mpamya yuko yavuye yavuze, kandi niba yagiye gusenga Imana yavuze amagambo y'Imana, kandi amagambo y'Imana yahariya naboneka muri Korani, nabo rero babemerere baze basome Bibiliya muri musigiti, banavuze ibinyuguri, banakomeza mu mashyi. Reka mbabwire impamvu uvuga aya magambo nshuti, ukuri kuraryana, ukuri kuraryana. Ntabwo navuze ngo kubana kw'abantu mbisubiremo ni kibi cyangwa ni, ariko tubana dute? Ari nabyo byananiye Abanyarwanda ikinyoma, dukunda ikinyoma kurusha gukunda ukuri, dukunda ibinyoma kurusha uko dukunda ukuri. Kambahe ingero n'ubushize narazitanze, umuyisilamu yemera ko Yesu atapfuye, wowe ukemera ko yapfuye, muhuriye mu rusengero uramwemerera ko ari bwigishe iyo nyigisho y'uko atapfuye mu bantu bawe?
ese ni ugusenga gute? Ni ukwigisha, ni ugusenga, kuko amasengesho yemewe mu Bisilamu azwi n'atanu, andi ni suna, ni imigereka. Ni ugusenga, ni iki bagiye gukora hariya? Kuko iyi Mana duhuriraho twese nk'izina ntabwo itwemerera guhuza uburyo tuyemera n'umupfumu burya yemera Imana, kereka niba ndi mukubeshye. Yemwe n'abasengaga rya n'abavuga ngo basengaga rya ngo mbese ibyo, ahubwo banyuzaga hari ibyabo kwa rya ngombe bakabinyuza kwa nyabingi, ariko bemera Imana rurema. Rero abantu rimwe na rimwe iyo twanze gupfundura ubwonko bwacu bukomeza gupfundikirwa n'abumva ko baturusha gutekereza, ariko natwe turatekereza nshuti. Rero abayisilamu ntibemera ko Yesu yapfuye, wowe urabyemera? Ngambwiriya ibyo cyo kintu urumva kizigera gihura n'iyi si yarindi ishira, ku buryo mushobora kujya kugihuriza hamwe. Sheikh Musa yaravuze ngo abasilamu batumvikanaho n'abakirisitu ngo ni utuntu duto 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 duto. Icyo kintu murumva ari gitora? Cya kabiri, abasilamu ntibemera ko Yesu yazutse, wowe urabyemera? Ako kantu ni gato, ibyo bintu byahura bakabisengera hamwe. Abasilamu ntibemera ko Yesu ari umwana w'Imana, wowe ni kubyemera? Ako kantu ni gato koko, ku buryo muhurira hamwe mukajya gusengera hamwe? Kuki tubeshyana nk'abanyarwanda niba nta kindi kintu kirimo kubakwa mu byitwa imyemerere? Ikindi, abasilamu ntibemera ko Yesu ari Imana, mwemera ko ari Imana yigize umuntu? Uwo musenga murumva ariwe abayisilamu basenga? Ku buryo mubihuriza hamwe mumugire gusenga ya Mana izina gusa ngo Imana niyo tugiye gusenga, hari ikindi kintu kirimo cyubakwa? Nubwo mumbuza kubivuga, ndabizi bizumvwa na bake, kuko benshi ntabwo dushaka gukoresha ubwonko bwacu nkuko badutsindagiyemo bya bindi ngo by'amoko. Ndabizi hari nabo ngo ababizira ngo sinkabivuge ngo biceceke ngo twarabirenze twende dushaka amoko, kandi mushaka amoko dore iyo nibereye. Noneho igihari dukoresha ubwonko bwacu kwibaza no gutekereza niba aba bantu batarimo kudushushanya, bamwe batwigisha Imana, kuko niyo mitima iyobora iyi mibiri. Umutima wabo niyo kuyobora umubiri mu buryo bwiza bufite ukuri. Ubyuka wafashe umuhoro ujya gutema umuturanyi, ubyuka uri mu kuboha umuntu akandoyi nkaho atari umuntu nkawe, ubyuka uremesha abantu amanama mukabashyiramo amasasu nkaho mwebwe mudapfa cyangwa mutazapfa, ubyuka ujya guhiga abantu mu mashyamba ya Kongo aho kugira ngo mwicare muganire, kandi mwakaganira mwakicaye mukaganira mukubaka aho kugira ngo musenyane mwicare. Reka rero mbabwire bavandimwe banyarwanda, banyarwanda kazi namwe nshuti z'u Rwanda mukunda ukuri, ntidukomeze kubeshywa. Niba uri umukirisitu senga mu bukirisitu bwawe, kwa kundi wabyigishijwe ko nibyo bikuri mu mutima, nibyo bikuyobora ku ya Mana yawe wemera ko izaguha ijuru, ariko wibivanga n'uguhakanira Imana. Nawe muyisilamu bibuko cyangwa umanze ngende ari njye wewe wasaza hari hari umuvandimwe tujya tuganira akambwira ati njya ndeba ibintu nkatangira kwirya inzara ngo numve niba ndi muzima, nkatangira kwibaza niba ntekereza, nkatangira nanjye hari igihe njya nicara nkirya inzara reka numve ko ntege, ubanze napfuye, ubanze ibyo ndi mu kubona abandi hari atari ibyo bari mu kubona. Mbese ni gute abantu baducurika kubera ibintu bashaka gukora? Kuko ejo n'ejo bundi niba twubakira urusengero ruhuriyemo abasilamu n'abakirisitu mu Rwanda, nizere ko abasilamu cyangwa abakirisitu ntabazigumura ngo bavuge ko ababahagarariye batabajyanye kujya guhurira hamwe. Ubwo niba ari umusigiti muzemera ukubitirwemo ingoma, uririmbirwemo indirimbo zawe zihimbaza Yesu, niba ari kiliziya muzemera kivugirwemo cyangwa se urusengero muzemera bivugirwemo yuko Yesu atabyawe atabyaye, yemwe runavugirwemo yuko Yesu atari Imana, muceceke mu ruce murumire. Kuko nibyo biri mu gutegurwa, nimwe mujya mubivuga mwevuga mudutera ubwoba hari kugira ngo tudaza kureba inyuma y'ibyo muba muri mu kudukinga hamarito. Byaje rero gutuma nkomeza gutekereza nibaza impamvu Musa yavuze ariya magambo ari mu kwamamaza Kagame ku kibuga cy'indege. Noneho mbonye abahugaje uburyo bageze imaka ngo bakakirwa na ambasaderi, ndebye ibi amagambo yahavugiwe, nibajije niba bari bagiye gukora umutambagiro mutagatifu cyangwa bari bagiye kwamamaza Kagame. Muze kumva barira mwese mukurikira ikiganiro cyabereyeyo, bari mu guha ambasaderi ijambo, bari mu kuvuga imbere yabo n'ibyo bavugaga, murahita mutangara.
ese ni hija bamamazaga cyangwa ni Kagame bamamazaga ese bamamazaga ko bagiye gukora hija n'umutambagiro mutagatifu ngo Imana izabababarire cyangwa bararekanaga ko Kagame ari igitangaza adashyikirwa ari ntashyikirwa bashaka kumugira Imana hari ibi nabo bivuze ubushize mbisubiremo nimuzabone ibyo mwita imitambagiro musigaye mubikora mubyitirira Kagame mukamugira Imana aho kugira ngo mubyitirire Imana niba ariyo mukorera namwe bakirisitu murebe neza mwitegereza aho bashaka kubatwara kuko nabwe buri muntu wese arebe mu nguni arimo rero bavandimwe kuganira ni byiza ariko no gukoresha ubwenge tuhumuka ku buryo buri muntu wese asigarana uburenganzira bwe ko njye wumburire ku uburenganzira bw'Uwisilamu bwo kwemera ahubwo ugashaka kunkururira mu rusengero kugira ngo ncecekeshe uvuge ibyawe mpamya yuko batavuye hari bavuze ko Yesu ari ushimwa n'ibiki ndetse bavuga ko Yesu ashimwa Yesu ushimwa uriya musilamu nawe akabyemera tujye tuvugisha ukuri Nese umusilamu yahabwiye atavuze yuko Yesu atagomba gushimwa cyangwa yaracecetse arayoboka kuko yari umwe hari ibintu bidahura nshuti zanjye ntabwo ushobora gufata ukuri ngo uguhurize muri FPR byemere ntabwo kibaho n'abaducecekeje wumve ko hano hari urugamba turwana turi ku rugamba nibyo runatangiriyeho turi ku rugamba rw'ukuri n'ikinyoma abanga kugiye habona ngo baganire n'abantu bamenye yuko hari igihe bazisanga bari mu gukorera ibinyoma Sanga umuntu aje ku rubuga hunza abantu arirutse ugasanga niyo wamusanga ku rwe yahisa kwirukana ugasanga ntiyifuza kunana ruvugiraho kandi ngo arashaka gusimbura FPR turi ku rugamba tugomba kurwana n'ibinyoma nange ibindimo mukabimbwira nawe bikurimo tukabikubwira noneho tukicara twe tukanoga umuti tugashaka umuti kuko nababaye ho mbere yacu baricaye bahangana n'inzovu n'impyisi n'impiri uyu munsi dufite Kigali ariko nimwibuke yuko hari ababanjije gutema ishyamba no kurwana n'impyisi zabaga ku muhima n'abaje bagira ibindi bakora tubashime ku byiza bakoze ariko twebwe turahangaha turimo turubaka iki kizima tuzashimirwaho niba ari nuko guhuza ayo madini tubanze turebe niba koko ashobora guhura ubwo bizaba ari ibinyoma ibi bintu biri bihuye ubukirisitu n'ubusilamu byaba ari ibinyoma bihuye bagasenga ibintu bimwe byaba ari ibinyoma mba ndahiye Imana yo mu ijuru ko ntibemera ibintu bimwe ariko niba bashaka bareke n'ubundi ababandi bisubira kwa ryangombe kuko bazaba baratubeshye ariko bamwe nibahagarara ukwabo basenga ukwabo n'abandi ukwabo kuko nibasenga bimwe bamwe bahamagara Imana yabo n'abandi bahamagara iyabo kuko ntizisa bimwe irabyara indi ntibyara noneho nibarangiza na ryangombe bamureke yivugirize ryangombe ubwe ku mugaragaro n'ibiki byose noneho buri muntu azaza ahitamo icyo ashaka kandi uhisemo ntabizire nguko kubana nguko kwa kundi tuvuga ngo FPR yacecekesheje abantu namwe murimo muraducecekesha mwa bantu ngo ni amatiku ngo sinzi ibiki ngo nungo ni intonganya uwatonganye n'undi mu biganiro nakoze ninde ndavuga abantu bo muri opposition bambwiye ayo magambo ninde usibye gutinya ukuri gusa sibye gutinya ukuri ngo nitukavuge ku mateka y'ukuri y'ibyabaye duceceke aho baduhimbira amateka y'ibinyoma ngo nibo bagwa bazasimbura FPR bikemera no yazanye ku karubanda umuntu uratinya iki kuki uhunga abantu urajya njya minsi sindyana ndi umuntu ariko nge nemera kuganira na buri uwo ari we wese kandi ibitekerezo byanjye nkabihagararaho nawe hagarara ku byawe tuganira abanyarwanda bishakire mukuri noneho bazishakira niba uwo ari wo utunganye cyangwa ari igitunganye cyangwa ari FPR itunganye hagana FPR ifite uburenganzira bwo kubaho no kuvuga ariko ntabwo dufite uburenganzira bwo kutwica no kuducecekesha no kureka kuvuga amateka uko yabaye cyangwa se no kudusenyera no kutubuza gukora ibyo tugomba gukora uko twanga ibya FPR niko nanjye ntashyigikira n'umuntu uwo ari wese yaba muri opposition cyangwa wahe ushaka gucecekesha abantu no kubayobora buhumyi cyangwa bugari uziyumva muri ibi mvuze azambabarire nta zina ry'umuntu mvuze kandi uzumva yuko tugomba kuganira mu gushaka umuti azemere yuko mfite uko ntekereza akagira uko atekereza bishobora kuba bitandukanye ariko twicaye tukaganira dushobora gukuramo umuti usimbura FPR ku butegetsi igihe cyose tuzaba turwanya ibibi bya FPR nzi kwiyambika ibibi bya FPR rwihishwa cyangwa ku mugaragaro murakoze Imana ibamire umugisha